iby'iyi minsi oya n'iby'inyarugenge nuko ejo rero tujye mu manza ejo hari manza z'urusobe z'urusobe ariko urusobe hamwe umuntu ananirwa gutandukanya icyaheraho n'icyareka amakuru y'irwamagana yo sindayakusanya neza kugatoki hanyuma tujye mu ya kicukiro kicukireje abantu baraburanye umuhenereza bari benshi bamwe baraburanye abandi barasomewe abamwe baraburanye abandi barasomewe inkuru bazumvise ariko hari n'abatazumvise Miss Muheto ejo yaraburanye aburana atakamba ariko yihakana icyaha cyo kutoroka polisi ko ntiyacitse kirango yari hafi aho cyangwa bamuburiye mu ntuzenya mu mukindo arasaba imbabazi rero byaha byo gutwara yasinze gutwara adafite uruhushya hanyuma ubushinjacyaha bwamusabiye igihano cyo gufungwa umwaka umwe n'amezi umunani ndetse agatanga n'ihazabu harya babyita ihazabu ibihumbi 220 aha rero n'urubanza ruzasomwa ku itariki 6 ubwo muri make ni muri kiriya cy'umweru kuwa kabiri gusa urumva ari byo uyu munsi si ya mbere se kuwa gatanu ubwo ni kuwa gatatu oya nibwo bazamusomera ariko ejo abantu byari uruhurirane rw'abantu nafata ku mavuta yari yagiye ariko nkibaza bari bahuje itariki y'urubanza cyaka nuko babazaniye rimwe kugira ngo bataburu batafata video umwe makuru hari nuko basubitse urubanza yafateje ikindi tujya duhera kuri uru rwa Muheto uyu ni muwe ndiho nubundi kuko ndabona byose ubu ngubu ndabifite imbere yanjye ariko umubiri w'ibyo basanzemo ntihatari nawe umubiri wande mu maraso ya Muheto se bazanzemo alukoro nyinshi sibyo ibintu zese si iby'inzoga hari ubwo ari iby'urubo ibiyobyabwenge se hari itabi bamusanzemo ntaryo uye ni ka champagne ubundi ngo umuntu muri alukoro iba mu mubiri kumva ntagomba kurenza 0.8 bijyanye n'iki alukoro yo mu mubiri eko aho ho ubwo inganda bazifunga inganda zikora inzoga zafungwa bagendeye kuri icyo bari bupime buri muntu ubuze ko we ntacyo bakubonamo buretse bari bupime buri muntu basanga ararengeje ibipimo bakaba bagira gute bamufunga cyangwa bamuhana ariko ibi bitandukanye na ka kandi bagumye ngira ngo ni njyewe genyine n'uwapimye twaba turi bazima mu gihugu kizima ta nanjye nta kintu wabona ubu se copari ikintu wamubonamo uretse gato murasangira nonize murasangira rero iyi nkuru iri hano ku abanyarwanda begerane rwose bafungura amaradiyo babwire n'abatarayafungura tubinjize hariya muri cyo kuko byari bimeze kuri wa 31 ukwakira 2024 Miss Nshuti Muheto Divine yitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro aho ari kuburana kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ku byaha akurikiranweho n'ubushinjacyaha uyu mukobwa waburanaga ayunganiwe n'abanyamategeko batatu yabwiye urukiko ko yemera ibyaha ariko kuregwa icyaha cyo gutoroka cyo ntagakemera cyangwa se cyo guhunga cyo ntagakemera iki cyo ntakemera nk'uko ari kubivuga sinabikubwiye se abenamba rwose avuga ati ngiye kisinkemera ubwo icyo atemera
ngenda uracyakomeza gusoma ntacyo njumbwira kandi icyatemera haraza kubaho kongera gushaka ibimenyetso nk'ubushinja nk'urwego nk'abahagarariye ubushinja cyaha buriya ntago abari kuburana ntago uvuga ngo nabashinja ngo bushinja cyaha ahubwo uvuga abahagarariye ubushinja cyaha abahagarariye ubushinja cyaha baraza kudushakira ibindi bimenyetso bigaragaza yuko icyaha cyo gutoroka cyangwa gucika uwo mwanya byabaye icyo gikorwa cyabayeho kukuburana ntago ariko kubera yuko bategeze basaba iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo habeho gushaka ibindi bimenyetso bagahita basaba imyaka cyangwa igihano kandi buri igihano kigomba kuza mu mizi urumva urumva rero ko ahangaha gufungurwa amarembo aruguruye sinzi nimba muri kubyumva ubundi uri kuburana bagata basaba igihano bagata bashyira basaba ibihano kandi bihano biza mu mizi nukuvuga ngo ibimenyetso byagezweho habindi bikenewe biragaragara ibyo kuba byagerageza gucika byo nimba yabihakanye urumva ko abahagara ubushinja cyabatabigize intambara ngo babikomeze ngo bavuge batoke haduhakaneye yuko yacitse atacitse reka twe tujye gushaka ibimenyetso byerekana ko yacitse rero hano ukuri kubivuga rwose impamvu ubushinjacyaha bwo ibyo byose nuko bo bafite n'ibimenyetso bagiye berekana na bereka umucamanza ati dore ngibi n'ibimenyetso ndashaka ibipimo ubwo rero ubushinjacyaha bwavuze ko kubera ubumenyi buke mu gutwara imodoka no kuba yaranywe ibisindisha ku rwego rwo hejuru byatumye agonga ipoto y'amashanyarazi n'umukindo bwavuze ko nyuma yo kugonga yaje guhunga abaturage baramuhururiza ariko nyuma aza kugaruka aje kujyana telefone ze asanga polisi yahageze akajya avuga ko atari we wari utwaye ikinyabiziga wari utwaye sari bwavuze ko atari ubwa mbere ibyo bikorwa abikoze ahubwo ko no kwa 23 nzeri 2024 yari yagiriwe inama ndetse anasaba imbabazi bwasabye urukiko ko rwamuhamya ibyaha bitatu akurikiranyweho bwavuze ko Divine Muheto yapimwe bikagaragara ko mu mubiri we harimo alcohol yo ku kigero cya 4.00 kandi nyamara 4 4.00 kandi nyamara yeba kandi nyamara umuntu atagomba kurenza igipimo cya 0.8 wafitemo 4 ubwo nawe ugabanye umve alcohol afite usiko uyu mukobwa ushobora kumureba igihe kirekire ahubwo gasinda utananyweye ngaho nyumve ukakibarada 4 yego bikira mariya umwana w'umukobwa ariko bitiko ubwiyo kane buretse n'abahanga umuhogo wiwe iyo agiye kuzimwa oya ubwo murumva umubiri kumana yesu mu mubiri wa misi kumwe bajye kumwe bavuga ngo se ni muzi uko imibiri yanyu ari isengero z'umwuka muri mwe wiwe rero n'abandi nk'abameze nka umubiri wanjye ari umubiri wa rukoro uyu wa champagne uyu ngo nka champagne rwose akoze champagne igira rukoro ingani ahubwo mudufasha nk'izo kane kugira ngo zibe zamaze kwipakira mu mubiri wose mushiki w'umuvandimwe hafi garuka twagiye izo kane kugira ngo zibashe kuba ziri mu mubiri w'umuntu abahanga mwarapimye musanga umuntu aba yaratangiye kunywa inzoga afite imyaka ingahe cyangwa mu gihe kingana iki ntagaraga bisaba igihe hafi ni ukuri buretse gato ushobora gusanga bimaze nk'imyaka nk'ibiri
ariko ubwo buri munsi yidubika Yesu kwidubika ari uribuka ko uribuka ijambo ry'Imana rivuga ngo genda wiyuhagire mu mazi ya Yorodani ngo urakira ibibembe bikuzo sinzi uwo babibwiraga uyu wangira ngo ntanwa acishije mu muhogo neza cesha mu muhogo simbizi nazo babatera uya buretse gato kane aho kane muri kukumva kandi mu mubiri umuntu agomba kuba afite 0 n'ibicumi 8 wowe nyine kugira ngo uzagere kuti aha ngaho uvuga ngo hari abantu ngo bapima ngo bagasangamo eh harabanze cyaturika uyu uretse no guturika eh umubiri wabo bo bakanze gutyo eh saturumbuka ngaho nyumvira kuko harabanwa pe bagahamya icupa hari umuntu umwe icupa kari hamya bien ewa na kweri kuburyo umurebe ukabona n'imyenda imeze nk'iyajenze amazi uyi nzoga rwose ukabona yazinyweye yazihamije hahandi umuntu ushobora kumuhobera ukagira ngo ni igitariro uretse no kumuhobera ngo ugira ngo ni igitariro cyapa mbabarira ko kabyarwe hari ahantu ushyireho inkuru turi gusoma hataza kugira umuntu uza kuvuga ngo turi kubeshya mbabarira iyi nkuru iyi ndi gusoma none se se tubifite hariya nako abanyarwanda barabizi sivyo kubeshya ahubwo nagiye kubona mbona bani yes ni bari bani ariko ma kane cha banza wumva ariko se ko narasoza yego mana oh ni kugenda wageze nk'umuntu kugonga ipoto bisaba ku yarukoro mu kwiregura kwe Muheto yagize ati nemera gutwara nasinze yemera nemera icyacyo gutwara nasinze ndacyemera nka nemera gutwara na ruhushya no kugonga ipoto umukinda se ko yawusize ariko sinemera guhunga oya numukindo buriya wabonze ne no kugonga ibikorwa remezo yahereye ku ipoto akurikizaho umukindo cyangwa yahereye umukindo akurikizaho ipoto kuko ipoto ni wahita uhagarara hamwe yahereye ku mukindo oya ngo umukindo warashwabaye burepe ibyo ngibyo rero ngarabyemera guhunga sinemera icyacyo guhunga yavuze ko nyuma yo kugonga yagize yagiye ku ruhande kuko yarabonye abantu benshi bahuruye ariko ko atigeze ahunga kuko yaraho hafi ku buryo na polisi yahageze ayitegereje ahubwo niwe wari uyitegerereje umwe mu banyamategeko bari ategerereje iki polisi nyine aho hafi umwe mu banyamategeko bari kunganira Miss Muheto yavuze ko uyu mukobwa yemera ibyaha ndetse akanabisabira imbabazi yongeraho ko kuva mu ibazwa rye atigeze arushya inzego z'ubutabera yavuze ko yari afite uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga bityo ko amategeko y'umuhanda yarayazi ariko ko yakoze ikosa ryo gutwara adafite uruhushya rwa burundu uruhushya rw'agateganyo nuruhe provisoire sitwara mana nyagasari uyu mukobwa akicara mu rubanza akabura nako yarafite provisoire none se niwe wabivuze kandi umunyamategeko we kuko iki ariko bite wowe se nimba utarwemerewe warwemerewe harya ariko nawe urasetsa uyu none se si umunyarwanda kimwe nanjye we kari misi wori misi umunyarwanda ariko nturi misi wenda nanjye ejo neje muri ni hazi rushanwa nzaba mista ariko sha hasone kubera iki none se bininge wabivuze so none se uburetse gato uyu muntu wize amategeko hanyuma ariko aba banyamategeko rero namwe hari gihe babashuka uruhushya rw'agateka ibi bigiye bitwaye gufata diplome z'umuntu wunganira buretse divine mu provisoire niyo kujya kudefanda mu rukiko ngo yara ngo yemerewe gutwara none ibi by'agapapuro karambuye murebe niyo provisoire ko itarengeje igihe ariko ntacyo ayifite kuko arafite uruhushya rw'agateganyo icyo gipapuro bakigiraho imodoka ndetse wumve uyu munyamategeko wunganira Miss Nshuti Divine Muheto yavuze ko ipoto Muheto yagonze buri gihagaze rishinze bwuma
ndetse n'umukindo ugihari bityo ko atigeze ahunga ahamya ko iyo abahunga uretse undakaze umunyamategeko yarica aravuga kuba bihagaze ntari bi ahubwo turashaka kumenya yarabigonze cyane yabigonze yarabigonze kimuriro murasetse ariko hari igihe umuntu yakugonga nagukomeretse nkazira imbere ariko se urumva we misi yatinyuka gutwarana mu muvudu kuremereye ku buryo yagonga ipotorikagwa ntabwo wibuka yinjira mu nzu ya hariya Freedom House igikondo nese nimbari yakomanze yabuzwaga n'iki kwinjira yare gukomanga yarageze iwabo se none cyangwa yaragonze inzu yinjiramo ariko urasetsa ariko rero nawe wowe umuntu azajya akomanga ninjira ngo yaragonze ngaho nyumvira bakomangisha imodoka se eh none nimbari ko abamisi bakomanga ariko ngo n'igikuta cye ngabana ngo barabyutse ngo baza kwigara bwate ngo baje kwiga ahantu bigira bakorera imisatsi imisatsi ati ho bati ni mubireke ariko bahavuguriye neza bashyiramo ntuze ngo nutware tutari mu babo cyane ko yifugura ryo ryarabaye emategeko ngo ipoti irahari none nimba ipoti ihari umukindo ukabuhari bikaba nta kintu byabaye ikibazo ni ikihe ntibari gukomeza eyo umunyamategeko aravuga ati ntiyahunze iyaza kuba yarahunze nyuma yo kugonga kuko yari afite uburyo bwo kuba yatwara imodoka yari kwitwara guteze kandi imodoka yagonze imodoka yagonze iyo biba bigihagaze nawe imodoka ntigira ikintu iba aba yarahise akomeza direct ese urumvikana amafoto ngo berekane uko imodoka ari ime amva ye ariko se wagonga uretse cereka nimbi ryo wagonga umukindo cyokora eh nago nakwemera ko wagonga ipoto ngo ugere ku mukindo kukwita uhagarariraho ariko ndemera ko uhera ku ipoto ukarambika hasi uhera ku mukindo nani ku mukindo ukaburambitse hasi ugashishije ku iyo polisi kimara kwagera bagasanga wawugonze ugomba kuraramo kuko hari nago wa uriya muhanda ni nyabagendwa umukindo uraramo none none se ntiwabonye wagonze Sofia hano oya twavuye aha ye wavuye hano yageze ntahasu ku mukindo none oya Sofia yo bahita bayikora kandi cyakigize uburepe pa none na twahageze ngira ngo bageze ni cyamufoto yakigonze oya ibintu ndetse mbwira umpe paraka ze leta zicika ubwo rero uyu munyamategeko ariko aka kantu ko kuvuga ngo yari afite uruhushya rw'agateganyo rete rero wumve ibihano yasabiwe yasabiwe gufungwa umwaka n'amezi umunani ubushinjacyaha bwasabye urukiko gushingira ku bimenyetso rukemeza ko ibyaha Miss Muheto akurikiranyweho bimuhama bwavuze ko bigize impurirane mboneza byaha busaba ko yahanishwa ibihano bikurikira buri cyaha gutwara yasinze agahanishwa igifungo cy'amezi atandatu ni hazabu y'ibihumbi ijana na mirongo inani by'amafaranga y'u Rwanda gutwara udafite uruhushya agahanishwa igifungo cy'amezi abiri ni hazabu y'ibihumbi icumi by'amafaranga y'u Rwanda naho icyaha cyo guhunga amaze gukora icyaha cyangwa guteza impanuka agahanishwa umwaka umwe ni hazabu y'ibihumbi mirongo itatu byose hamwe bikaba igifungo cy'umwaka n'amezi umunani ndetse n'ihazabu y'ibihumbi 220. Umunyamategeko wunganira Miss Muheto yasabye urukiko ko mu gihe ruzaba rwiherereye rwazashingira ku buryo umukiriya we yemera icyaha agasaba imbabazi ndetse atigeze anagora ubutabera bityo akagabanyirizwa igihano agahanishwa gutanga amande aho gufungwa. Miss Muheto Divine yatakambiye urukiko asaba ko yagabanyirizwa ibihano yasabiwe n'ubushinjacyaha ati mu minsi maze mfunzwe nabashije kwiga kandi ibyaha ndegwa nkaba mbisabira imbabazi nanizeza urukiko ko aho magaze imbere yarwo bitazongera ukundi manyinya we hende kura nawe kongera byo ibyo ntago byumvikana kongera zongera kuko n'ubwa mbere
yatorotse urupfu mwanya yatorotse urupfu nako yasimbutse urupfu turumvikana kuko kuba yaragonze inzu akinjiramo akavamo ari muzima agakomereka gusa imikindo ni toto turumvikana ahubwo nyuma y'ibi byose uyu mukobwa ba uretse no kumupima bamumuganirije byimbitse kuko nubwa mbere baramubwiye aratakamba nubundi ehege iyi nisubira cyaha beretse umve rero cy'amategeko abiteganya ibyo bintu impori isubira cyaha ubwo ni gusa nibiramuka nibaramuka banamugabanyirije ibyo bamugabanyiriza byose iyo myaka bayigabanye bayisubike none kumva ngo Miss Rwanda ari muri mageragere byo nabyo ni kindi kindi none se kumva ko nako bamufunga ko kumva minister we ari mageragere oya nacyo ariko bite none se hari Miss Rwanda ihari nibe na minister jo bajyuka bakira hunde none se ubu Miss Rwanda twazamo oya simbo yazaba cyari Miss ntiguhe se yasimbo ahubwa je namwaka ikamba bakari hande bakari subiza oya nkari manika hehe nkari shyira muri Miss muri Miss apa niyo bashaka abantu barishyira hano mu mugi cyangwa bakari ishingirije foto bakari cyangwa akarigira ku ifoto amategeko arasobanutse cyane amategeko arasobanura ko iyo umucamanza agiye gutanga igihano areba ku bintu bibiri iby'ingenzi ari byo impurirane ez'ibyaha impurirane ez'ibyaha zibaho ni ebyiri harimo mboneza mugambi na mboneza byaha Mboneza mugambi ni igihe ushobora gukora igikorwa kimwe kikabyara ibyaha byinshi ariko ari igikorwa kimwe byabaye icyo gihe iyo umucamanza agiye gutanga igihano atanga igihano kiruta ibindi muri ibyabindi muri bya bindi by'ibyaha umuntu akurikiranweho igihe hari murirane emboneza byaha bivuze ko haba habayeho ibikorwa byinshi bikabyara ibyaha byinshi no naho umucamanza atanga igihano atarengeje cyangwa se ateranyije igihano cyaburi cyaha bikabyara imyaka umuntu ari bufungwe iyo umucamanza agiye guha umuntu yateranyije ibyaha iyo hariho igihano cya burundu guteranya ntacyo biba bivuze nicyo atanga gusa ariko itegeko ry'ibihano riteganya ko kurenza inshuro ebyiri z'urwego ntarengwa rw'imyaka icyaha kinini umuntu yahabwa urugero niba umuntu akurikiranweho ibyaha bitatu kimwe gihanishwa imyaka 15 ikindi 10 n'icy'imyaka 8 igiteranyo cy'imyaka 33 ariko umucamanza ntagomba gutanga imyaka iri hejuru y'inshuro ebyiri y'igihano kinini uvuga no kuvuga ko ari 30 azafata 15 akube kabiri uko ariko icyaha kinini afite ubwo Muheto nyine yihangane oya ahangaha imyaka amezi bari mu mukatire buri abiraza gufata amezi cyangwa niyo byafata no mu mwaka bigasubikwa ariko barabisubika banamubuze kongera gutwara naruhushye oya bari bamubujije nyine mu gihe icya mu gihe hasubikiwe kabone niyo yajya kwiga karubona azabaretse gutwara mu mihanda Rumf arashaka shoferi. Ashaka umushoferi kabisa. Ikindi mwabakobwa mwagiye mukiga amategeko. Bahiga babasekesha. Mwagiye mukiga birabatwara iki? Bana ba mama rwose. Cyo ni mugende mwige. Musome uya mugende mwige. Ko hari abarimu babizi bi aho za tapi bariyo aho za Norvege yo bariyo mugende kubibuga mwige gutwara birabatwara iki murapfa bagosekesha babone misa ari kwiga bitwaye iki nakumwira ngo uri kugendera ngo kuroshya rwagateganyo divine ni moto se Ati njye narize iminsi maze uhora wika wa mukobwa we
azagufungure aho ubundi kubura umusinzi byo ntibigarukaho nimba ba uzu ariko ibaza umukobwa bapima bagasangamo kane hari n'umusore batayisangamo namona umuntu rero basangamo ibipimo byinshi by'inzoga ningona yayifasha akayica siko umubiri uba warahuzuye inzoga uretse Muheto n'undi wese cyakora iyi sisiteme bayizanye bakajya bampimira abantu bose gereza bazagura ndakubwiza ukuri bazagura pe anyway mani shimwe ko ntacyo yabaye Muheto ariko ahangaha bagahise baza bakamwigisha bakamubwira yuko uretse nawe ubwe gutwara wasinze hari amahirwe na hari ibyago byinshi byo kuba wahasiga ubuzima cyangwa se ukaba wanabuvutsa uwo muhuriye mu muhanda ubu se ko turi gushima Imana ko ari umukindo n'ikipoto ibyo uhita ubisubizamo iyaba ari umuntu tuba turi kuvuga ibingana gute tuba turi kuvuga ya ndongo tukazana ibintu bya mama wararaye kandi ibi bintu nibibera isomo Muheto wenyine bibera isomo na buri muntu wese utwara yasinze nujya kubitekereza uzibuke sisiteme Muheto cyama wa mwasaze ubundi utwara ute wanyuye noneho wanasinze kuko kunywa ndumva bitagize icyaha gutwara noneho ahubwo wasinze kinzo umuntu soka muri karaba bwa ku mayiskare bakurura guyageze kuri vora ngo arakomera ngahita gira imbaraga ubwo rero muravuga ngo giye ngo nkontrola vora ngo iyo nasinze shaka iryo kontrola ryanyu vora se manyinyira gutembera mu mubiri bakagusangamo kane gatanu hari uwo munsi bapima bamusangamo kenze gake kenze Jewe yagiye gutwara yasinze ndavuga ntumva rero nkubwire. Ndatega moto cyangwa cab. Mama horo. So rero ngayo nguko urubyiruko mureke ikintu kitwa inzoga. Ariko turasaba ubutabera nibudufashe mu murekure. Turaje mukanya.